umugore nawe agira ibyo akora akabikorera umugabo kubera yuko amukunda koko akaba atabikorera undi mugabo uwo ari we wese. Umugore we ibimenyetso bye akenshi usanga ari ibimenyetso bigaragarira ku kuntu ameze, ku myitwarire ye, ku kuntu agaragara mu maso, kubera yuko umubiri w'umugore uravuga akari ku mutima ku mugore gasesekara no ku munwa bigakunda. Uyu mugore rero iyo muri kumwe abanezerewe, burya umuntu unezerewe ntabwo wamuyoberwa, wa wundi rero iyo muri kumwe ubona yuko koko anezerewe ko yumva afite ibintu byose uwo munsi. Hanyuma icya kabiri, iyo muri kumwe mu maso ye haba hakeye. Donc hari ukuntu burya ku mugore iyo abonanye n'umuntu akunda, umubiri we uvubura imisemburo ituma ahita asa neza, ituma ahita aba mwiza. Buriya niba ugira ngo ndakubeshya, niba muri kumwe uzifate nk'ifoto hanyuma uyigereranye n'iz'ikindi gihe muba mutari kumwe, uzahita ubona itandukaniro. Hanyuma ikindi, akwitaho ugasanga aguha impano zishobora kuba ari izaba ziguzwe cyangwa zitaguzwe, ariko ni wa muntu ubona ko akwitaho, ko ashaka kugukorera ibintu runaka, ko ashaka nyine kumererwa neza. Icya kane ni uko ubuzima bwawe abugira ubwe. Ku mugore ni nacyo kibazo usanga kihaba cyane. Iyo umugore yakunze cyangwa se umukobwa yakunze, usanga ananirwa gutandukanya ubuzima bwe n'ubwo wakunda, n'ubwo wa mugabo akunda, akananirwa kubigira ibintu bibiri. Donc niba ubabaye nawe akababara, niba wishimye nawe akishima, kandi biri sincere, bimuvuye ku mutima, atari ibintu byo kwihimbira gutyo gusa. Hanyuma icya gatanu, aremera akareka umunezero we ariko agamije kugira ngo wowe unezerwe. Ndanovanga iyo uramutse umuhitishije mukamubwira ngo ari wowe n'umugabo wawe cyangwa se ari wowe n'uyu musore ukunda, hishime nde, ahita mu ndi, ntabwo yihitamo we ku giti cye. Donc umunezero we aremera akawuvaho. Ni nayo mpamvu uzabona kuba umugabo yakubwira ngo reka kwambara ibi, ugasanga utangiye kubivaho kandi ari imyambaro wakundaga, reka kwitwara gutya, ugasanga utangiye kubivaho kandi ari ibintu wakundaga. Ntabwo ari uko n'umugabo umubwiye ngo reka ibireka ibi yahita abishobora, ahubwo ni ukubera ko abagore nyine biba biturimo, biba bikoroheye cyane ko umugabo ukunda wemera ukareka umunezero wawe ariko kugira ngo ubone umunezero we. Hanyuma icya karindwi ni uko itandukaniro riri hagati y'umugore ugukunda n'utagukunda. Umugore utagukunda azahora ahimba impamvu z'impamvu mutabashije kubona, nazi impamvu atakoze ibi n'ibi, z'impamvu ibi n'ibi n'ibi, ariko umugore ugukunda nta mpamvu agira. Impamvu atagira impamvu ni uko bya bintu byose aba yabikoze, aba yabirangije. Ibyo wifuza ko agukorera aba yabikoze, kandi akarenzaho agakora n'ibindi utatekereje, akagukorera n'ibindi byo kugutungura n'ibindi n'ibindi. Donc umugore ugukunda nta mpamvu agira, nta rwitwazo, ibintu byose aba yamaze kubikora. Hanyuma icya munani ni uko ku mugore ugukunda utekereza ko mwarekeraho gukundana mukajya mukabivamo, umva ni nko kumutera inkota mu mutima. Uba umubabaje, kiba ari ikintu afatana uburemere bukomeye, ni ikintu kimuzahaza, ni ikintu kimwica cyane kuko umutima we uhita ukomereka cyane. Ibyo rero ni byo bimenyetso biranga umugore ukunda umugabo koko, cyangwa se wa mukobwa ukunda umusore koko.